bakore umwe bwa Europe ariko byananiranye ariko ntibazafatana nkuko ibyuma bitavanga n'ibumba muri kino gihe kwibyo byarangiye byo kwa ba Napoleon muri kino gihe n'ubuhe bumwe bundi bushaka gukorwa nuko abantu bagomba kugira amasezerano bagenza gute bumvikanaho nabwo n'ubundi buryo bwo kugenza gute bwo kwivanga no kwifatanya cyangwa kugira inyandiko bari bushireho muze kwibuka mu ntambara ikomeye page 114 twasomye ngo iki Satani kugira ngo arimbura bubaha Imana kandi abateze ikibazo nuko azajya ateza ibibazo ku nyanja imiyaga koreka imyaka n'ibindi kugira ngo ahindure ikirere niko twasomye sibyo entre parenthèse climate change muri kino gihe kuva 2015 na hano muri convention nama yarabaye yiga kubyitwa Paris Agreement mubizi habayeho gusuzumwa voilà Pascal nubabizi habayeho gusuzuma ibijyanye n'izi agreement ibabaje isi kurenza izindi amasezerano yigeze sinywa kurenza yandi mwese uyu munsi nje kubibereka ateje isi kibazo kandi ahangayikisha abantu na amasezerano yitwa Paris Agreement amasezerano yasinyiwe hehe i Paris ejo bundi ari ibindi byabaye ariko igihe ni Imana idukundira tsabirebaho aya masezerano avuga kuki avuga ku bijyanye Paris Agreement na amasezerano yasinyiwe i Paris avuga ku bijyanye no kugira ngo isi abantu bongere bagire ibintu byitwa kwita ku bidukikije ndetse no kugira ngo abantu be guhumanya ikirere n'ibindi bintu byinshi abantu be guteza isi kibazo kwera ko isi tejwe ikibazo n'abayituye niko bavuze muri make noneho ikindi cy'amakuru kizwe cyane ku isi cyitwa Time Magazine barantse abantu bo mwisi byavuzwe tariki 2 z'ukwa 12 2015 ayo masezerano amaze igihe gito asinywe baravuze ngo abayobozi bo mwisi world leaders must listen to Pope Francis on climate change abyumvise abayobozi bahehe bo mwisi yose ayo ni amahanga ashushanywa n'iki kuri Daniel 2 ashushanywa n'iki n'ibumba nibari ry'umubumbyi cyangwa rikaba iry'ibyondo aho reka tube tuyere turahareba mu kanya ayo gusa tuvuze ko ari ibumba sibyo bagomba kumvira nde must ni tegeko listen kumvira papa nde Francis kubijyanye n'ihindagurika ry'ikirere bakoze ibijyanye n'imyiyerekano ariko itari nk'ingi abantu bajya bakora kajya muhanda abayobozi bose bo mwisi yewe na Ban Ki-moon abayobozi bose bo mwisi bafashe inkweto zabo bazikuramo aho bari hirya no hino ku isi bazitegera indege bazohereza i Paris zibazitondeka imirongo ngibi mu kinyamakuru n'amavideo ni mujashaka ndabereka inkweto muri 2015 zari ziri imbere y'izindi zose ngizi hano imbere ni za Papa Francis kuri zo yashize akantu kitwa ngo Laudato Si. Laudato Si tujye kwirebaho. Laudato Si ni encyclical n'urwandiko buri papa wese ajya yandika rwitwa imigabo n'imigambi azakora ibi nashize imbere kandi abayobozi mu isi bose bagomba kuzafatanya nayo kugenderaho kuko ni ubayobora. Papa Francis Laudato Si narayisomye ndayirangiza ni igitabo kinini cyane handitsemo ngo ingingo nayo ndaje nyibereke handitsemo yuko ikintu azashyira imbere kurenza ibindi nukongera guheza icyumweru agaciro cyari gifite ubwo Kiliziya Gatolika y'uburaga isi yose umwaka 538 kugeza mu cya 798 icyo gihe muzi ibintu byabaye imyaka 160 y'iki y'umwijima cy'akarengane aho abantu bose batumviraga ubupapa bagenzaga gute umva aho tugeze papa uyu nguyu murabizi ni umujesuite sibyo abajesuite bajya kuvuka mu cya 517 bajya kuvuka abajesuite bashinzwe na Ignatius Loyola bajya kuvuka niba mwarabisomye ntambara ikomeye cyicyo cyitwa ubugorozi mu Bufaransa cyicyo 12 mwarabisomye ubwo ba Lefebvre n'abandi bantu bari barakoze ubugorozi bukomeye abajesuite bavutse kugira ngo barwanye cyitwa Protestant ariko baburwanye bakoresheje ubwenge butandukanye no gushaka kwica abantu sibyo bashinga ibigo by'amashuri bashinge ibitaro bagiye abantu beza bo gufasha binjire mu bigo bya za leta kugira ngo bashepinge ibyo tugiye kubireba za policies inteko zishinga amategeko ariko byose bigendeye kurwanya iki mu Protestant. Laudato Si Papa Francis iragiye kuzasohoza icyatumye abajesuite bashingwa nyuma y'imyaka myinshi papa nta mupapa n'umwe umujesuite uriho Papa Francis yaraje kugira ngo asohoze icyo abajesuite bashyiriweho ariko ikibazo abashyiriweho kuba abarinzi abashiriwe kuba abarinzi ababwiriza abapastoro abaririmbyi barimo abakuru b'amatorero akoze
barimo barabwira umukumbi iki muri kino gihe? Ni ukuwuburira cyangwa turasinziriye? Ibyabaye muri Indonesia nibyo bigiye kuzabona ku bwoko bw'Imana. Ikinyamakuru cyitwa Fox News, nicyo kinyamakuru kizwi muri Amerika, baranditse ngo if Paris climate talk bogged down, Pope Francis may make a gentle statement to NATO negotiators. Niba amasezerano y'i Paris adashyizwe mu bikorwa, Papa Francis afite uburyo azavugana n'ababishyira mu bikorwa. Turaje tubirebe. Yarabikoze cyane yabikoze. Jesuit in Britain, ni ikinyamakuru cy'abajesuite mu Bwongereza, baranditse ngo abayesuiti nabo bashyize ijwi ryabo mu kwifatanya n'abantu bari bukorere inama i Paris. Abajesuiti bihurije hamwe. Ariko nzabasomera ejo mfite umwanya. Kino kinyamakuru bavuze ibintu biteye ubwoba. Abajesuiti n'iki bakoze? Baragiye bategura abantu 500 mu Bufaransa bo kugira ngo bajye gusakaza inkuru yijyanye n'umugambi wihishe muri Paris Agreement, mu masezerano yo kuri climate change, mu masezerano yo kubijyanye n'ihindagurika ry'ikirere. Sibyo? Ndabizi ko abantu benshi mushobasha kutumva uburemere bw'ibintu turimo turiga, ariko turaje tubirebe. Baravuga bati abantu bagomba kujya gukwirakwiza aya matwara. Basinya amasezerano, Trump yikuye muri Paris Agreement. Murabizi? Abantu benshi byatumye bavuga bati okay, ubwo buhanuzi ntabwo buzigera busohora kuko bugomba gutangirira muri Amerika. Siko twese twabize nk'abadventiste. Ejo bundi naganiriye n'umwe mu bantu bakomeye mu itorero, turi kuganira ku bintu runaka by'imyizerere kuri WhatsApp, ndabifite na hano. Arangije arambwira ati nanagaragaje ukuntu muri Europe abantu bibumbiye hamwe bagafunga amashopu ku cyumweru. Byaratangiye muri Pologne cyangwa Poland, ibonetse no mubizi. Nta maduka akora dimanche. Babishyizeho itegeko rikomeye, birakomeza bijya Luxembourg, naho batangira gufunga amaduka. Birakomeza bijya mu bindi bihugu gutyo, bahere mu bihugu burimo abagatolika bwinshi cyane, ariko bizakwira hirya no hino. Mbivuze uwo muntu twari turi kuri groupe ararakara cyane, arambwira ati gutyo no kuyobya abantu ntago buhanuzi buzatangira muri Europe, ahubwo buzatangira hehe? Muri Amerika. Abantu benshi baravuga bati kuba Papa Francis yarikuye muri Paris Agreement nta buhanuzi burimo. Reka nze mbereke ukuntu ubwo buhanuzi burimo. Trump yikuye muri amasezerano, ibumba rizivanga rizava mu maboko y'umubumbyi, ubwo amahanga azaba ari kwemera. Mwibuke Daniel 2:1 batubwiye ngo, Daniel 2:1 ko mutajyayo muri Bibiliya, Daniel 2:1 batubwiye ngo, twongeye turasoma gaho twumve neza ngira tugana ku musozo icyo tugomba kuva muri mugoroba. Daniel 2:1 haranditse kandi nkuko wabonye ibirenge n'amano ari igice cy'umubumbyi n'igice cy'ibyuma, nibwo bwami buzigabanya, ariko muri bwo hazaba gukomera nk'ibyuma. Mwabyumvise? Imbaraga zasigara zikomeye n'iziki n'iz'ibyuma, kandi twamenye ko ibyuma n'ubwami bwaki bwaro. Mwene magabo, abami bose bo mu isi bagomba gutakaza imbaraga, sibyo? Bakagaragara nk'aho baniye kuyobora za leta zabo. Biragaragara? Mwabonye biri kubera mu Bufaransa aho Macron byamunaniye? Ibyo nzabiberekeje turi kwiga icyo twa gilet jaune. Nzaberekeje ukuntu bifitanye isano n'ubuhanuzi. Abami bose bo mu isi ninde uri gutuma bagaragara nk'aho bananiye kuyobora leta zabo? Ibyuma bigomba gusiga byo bifite iki imbaraga. Ibumba rikagenza gute? Ntirigaragare. Kandi icyo gihe azaba ari igihe ibyo ibumba ritakiri ibumba ry'umubumbyi, ahubwo ryamaze guhinduka iki isayo. Imbabazi zagenje gute? Zarangiye. Mu gihe abantu bo mu isi bari gushaka kwemera inama za Papa Francis, mu gihe ubugatolika burimo burigarurira imitegekere itari ya politike gusa, ahubwo n'iyobokamana, kugeza ubwo natwe nk'abadventiste tuzisigaye dufite ubwoba bwo kuvuga ibintu bicyaha icyaha mu izina, kandi ari abagabo Imana yavuze bagomba kuvugwa mu burezi. Imana ikeneye abagabo batagurwa ntibagenze gutera, bavuga icyaha mu izina nubwo byabasaba kumena amaraso yabo. Papa Francis arimo arahamagara ko amasezerano y'i Paris ajyanye n'ihindagurika ry'ikirere yashyirwa mu bikorwa kandi vuba. Yagenza gute? Mwibuke icyo Fox News yavuze? Abayobozi bo mu isi ne badashaka gushyira mu bikorwa amasezerano y'i Paris, nkuko bajya bashyira amasezerano menshi ariko ntazajyeho, sibyo? Murabizi amasezerano yo gushaka kugira Afurika imwe, ibyo byigeze bibaho kera biranirana. Amasezerano yo gushaka kugira ifaranga rimwe byagiye bibaho kenshi bikanirana, sibyo? Ariko aya masezerano yitwa ngo na y'i Paris, baravuze ngo Papa Francis ibihugu nibidashaka kuyashyira mu bikorwa, we azagenza gute? Azahamagara ba negotiators, abashinzwe kubikora bagenze gute? Reka mbereke muri Amerika ukuntu byagenze. Amerika imaze kubyanga, Laudato Si, mwike ku nkweto za Papa ziri imbere,
mwabonye akaletere kari kariho, reka nongere nkabereke hano. Papa Francis hano sinamubibona, handitseho Laudato Si, mwabibonye? Laudato Si ni encyclical, ni urwandiko rwa Papa Francis yashyizeho akimara gutorwa kwa papa, kandi uru rwandiko cyangwa se iki gitabo encyclical yayihaye buri perezida wese wo mu isi. Buri perezida wese arayifite mubiri we, nuko tutabasha kubasanga aho baba, ariko wabasha kugera ukabaza tufite Laudato Si, nubwo yabiguhisha ariko mu mutima yabizi neza akayifite. Buri mu perezida wese wo mu isi papa wabasha guhura na Papa Francis, nta kindi kintu yamuhaye. Ndaje mbibereke, ajya muri Amerika yatanze Laudato Si. Kubera iki? Ni igomba kuyobora isi, kandi ishingiye ku gusubiza icyumweru muke mu mwanya wacu. Abizubanzi neza turabizi ko icyumweru kimara gushyirwaho imbabazi zaba zigihari. Abantu ngo bazashaka, mwibuke muri Yobu, ndagutakira ndi mu rwondo ukanyumva, ahubwo ntugenze gute, ntusubize. Abantu bagiye kuzifuza gusenga no kwihana, imbabazi zagenje gute? Abantu bagiye kwifuza kuza mu materaniro bitakigenje gute? Batagifite ubabwira, ngo bazakubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Imana, ntibazagenza gute? Ntibazabona ubabwira. Ingingo 237 muri uru rwandiko nababwiye ko nayisomye, haranditse ngo nkuko bimeze ku munsi w'isabato w'Abayuda, nashyizeho no mu Cyongereza kugira ngo abagisoma barebe. Nkuko bimeze ku munsi w'isabato w'Abayuda, umunsi w'icyumweru ukwiye kuba umunsi utuma tugirana umushyikirano n'Imana twebwe ubwacu, ndetse tukagira umushyikirano na bagenzi bacu. Hakaba siporo ihuza abantu, aho abantu bagomba gusabana, ntiyabe yakiri ikibazo hagati y'umuturage na minisitiri, bagakora siporo. Ubwo bashyikiranye bakaganira, baganira telefone, aho uwo wabuze cyo washaka kugira wamugeraho binyuze ku munsi wa ryari w'icyumweru. Amaduka afungwe dimanche, abantu bibe umwanya wo kwidagadura, wo guhura n'imiryango. Abantu babone umwanya bagenze gute, basenge, abantu basurane. Ikibazo cy'imiryango itagifite umwanya wo kubonana kizaba gikemutse. Imodoka zahumanyaga ikirere, imihanda izafungwa, nta modoka izagenza gute, izatambuka. Nubwo umubyeyi aba yenda kubyara, azabwira ko umuhanda ugenje gute, kubera ko ari kwa kangahe, ku cyumweru. Papa Francis amaze ibi bintu, ndagiye mabwire ko aya masezerano uwayafinanshije ni Papa Francis. Ndaje mbibereke, uwabishyize imbere byose ni Papa Francis. Kujya bibere i Paris, ejo nzabereka kuki bigomba kubera i Paris, cyangwa kuki byabereye i Paris. Imana nidufasha igafungura amarembo tuzabyiga, kandi nibidakunda ubwo azaba ari umugambi Imana, tuzacyura ibi ngibi nabyo tubyize neza byadukiza, sibyo? Abantu benshi baravuga bati Trump yikuye muri aya masezerano, sibyo? Siko bimeze? Nimunasoma muzajya munabyumva. Ariko reka mbabwire, umuntu witwa Pelosi, Nancy Pelosi, mwihangane hano muwakurikiremo ubwenge bukomeye. Nancy Pelosi n'amateka nta kundi, kuko niko ubuhanuzi buzajya busohora, sibyo? Busohora mu binyamakuru. Nancy Pelosi yandikiye papa avuga ngo Trump dishonored God by walking away from Paris Accord. Abantu mwumva icyongereza mwafashije gusobanura aya magambo. Hari mwumva icyongereza hano utari ngiye kugira ngo abivuge? Iriya titire avuga ngo iki? Pelosi, Nancy Pelosi yavuze ngo iki? Trump yagenje gute? Dishonored God, déshonoré, yasuzuguye Imana cyangwa se yanze kubaha Imana. Abitewe n'iki? Kuba yikuye muri aya masezerano y'i Paris ni igikorwa cyo kurwanya Imana mu yandi magambo. Mwabyumvise? Nancy Pelosi yabivuze, yavuze yuko Trump atagomba kwivana muri aya masezerano, ko Trump yanze kuyasinya. Mu kintu cyakurikiyeho, ejo bundi Nancy Pelosi yatorewe kuba umuntu wa gatatu ukomeye muri Amerika kurenza abandi bantu, nyuma ya Trump na vice president. Umuntu wa gatatu ukomeye muri Amerika, ejo bundi tariki 29 z'ukwa 11 uyu mwaka, nako ni 28 nabwo yatowe, 28. Sibwo habaye amatora ejo bundi, abademokrate n'abarepublika batora Nancy Pelosi. Iki ni cyamakuru cyitwa Washington Post, ni cyamakuru kizwi. Nubwo bajya banshinja ngo mvuga ibinyamakuru, ariko ntabwo ndi kubabwira ibinyamakuru bivuga bya paparazzi. Mwabibonye ko ari Washington Post. Nashyizeho na titles kugira ngo abantu babishaka muzabirebe, n'ama link ariho. Nancy Pelosi yatorewe kuba Speaker wa House of State. Muraje muri amaze gutorwa. Iyi ni biografie kuri Wikipedia. Wikipedia ni nka dictionnaire kuri internet ivuga ibintu bikomeye. Muri make bavuze Nancy Pelosi kuva yavuka, baramumanuka ibintu yagiye akora, ibintu yagiye arwanya, bavuga ibintu bikomeye umudamu yakoze.
bageze ejo bundi tariki mu kwa munani 2018 bavuga uburyo yahamagariye umugabo witwa Duncan kugira ngo resigning. Amaze kurisigning baravuga ati nta kintu twahembuye umugore uretse kumutora tariki 28, murebe hano hasi, tariki 28 muhabonye z'ukwa kangahe, November mu kwa 11 ryari 2018. uyu munsi tariki zingahe, 28 z'ukwa 10, ubwo bimaze ukwezi kumwe. Nancy Pelosi yatorewe House Democrat nominated Pelosi to once again serve as Speaker of the House. Wabyumvise? Nancy Pelosi mwibuke 2015 yarwanyije Trump amubwira ngo kuba yanze gusinya ari amasezerano, yarwanyije nde? Imana. Nyuma yaho ahita hembwa kuba nawe agomba ko umuntu ukomeye uvuga rikijyana kandi akinfluencer ibyo president atabasha kuvuga, nawe akaba yavuga kujya bishyirwe mu ki mu bikorwa. Ninde watumiye papa kugira ngo aze kuvuga i Paris? Nancy Pelosi akimara gutorwa yavuze iki? Ari kwiyamamaza mbere ko atorwa, uretse ko na nyuma yo gutorwa yarabivuze. Iyi ni CNN, mwabibonye? Ni CNN Politics. CNN igira amakuru menshi, politics, imikino n'ibindi. Iyi ni CNN Politics. Baravuze ngo Nancy Pelosi plans, arimo arapanga, to push for revival of what? Climate Change Committee in new Congress. Kuko muri 2015 twebwe twanze muri Congress twabyanze, ubwo ngewe ntowe nta kindi kintu uzashyira imbere kitari iki climate change, gusunika kugeza ubwo amasezerano y'impinduka y'ikirere agomba natwe tugomba kugenza gute kuyajyamo. None ikibazo, Amerika nayo igiye gukina uruhare nk'urw'ibindi bihugu? Nshuti z'Imana, Bibiliya yavuze ngo twe ntituri mu mwijima, uwo munsi tuzagenza gute, tuzadutungura. Intambara ikomeye, page 800, turi kugana ku musozo. Byagaragaye neza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari ubasha gushangwa n'inyamaswa ifite amahembe, page 800, intambara ikomeye, ari ubasha gushangwa n'inyamaswa ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, kandi ko ubuhanuzi buzasozwa igihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahatira abantu kuruhuka ku munsi wa mbere cy'umwe. Twabonye ikintu climate change igendereye, amasezerano y'ihinduragurika ry'ikirere, twabonye cyagendereye, agendereye iki? Gusubiza icyumweru mu mwanya wa cyagenje gute, cyahoranye mu myaka 1960. Ariko abagomba kubivuga, abagomba kubitwitinga, abagomba kubibwiriza bagenje gute, barasinziriye. Abagomba kubiririmba, ejo bundi umunanyoheje indirimbo ndayikunda cyane, yibe kora izo zarimbaga gutyo, nane njya mu bitaramo, yitwa ngo imibare. Ati abantu ntago bari kwiga imibare, kandi abantu bazi imibare yabanyuza ahantu henshi. Muri make ndi guparaphrasing, ntago nabifashe mu mutwe. Murumva yuko abantu bakeneye kwiga, ariko ntago bari kwiga igikwiriye. Urakoze. Nk'ikimenyetso kidasanzwe kiranga gukomera kwa Roma, ninde ugiye kuzabihatira abantu? Niki? Amerika. Nancy Pelosi umaze gutorwa arabyivugiye yuko ikintu agiye gushyira imbere ntago ari ibyo kurwanira abatinganyi, ibyo nibyo biraje inshinga itoro ryacu, ejo nibyo muzavuga mu migisho ngo bira by'ubumwe bw'itorero. Nta kindi cyatumye ari migisho yandikwa, nzabibereka nimwe nabishaka, video ndazifite, narabikurikiye ndi muri Gabo. Natanze na commentaire kuri General Conference, nageze ubwo vuga ati okay, bashyizeho ibintu biri live, nanjye ngomba gukomentinga nka participating, nanjye ndabandikiye ngo ibyo nibyo biraje inshinga itoro ry'Imana, ntago muzahano tugomba gushyira focus yacu. Bajwe inshinga na LGBTQ n'ibindi, ariko Papa Francis murabona iki muraje inshinga ari kuri track, ari kurasa ku ntego y'icyatumye ajyaho. Nkatwe twebwe nk'abarinzi, niyo mpamvu gukanguka kutazasaba ijwi ryoroheje, ahubwo kuzasaba ijwi rigenje gute, rirenga, nk'ikimenyetso kidasanzwe. Ariko muri uko kuramya ubupapa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntizaba ari yonyine. Oya, mwumve neza, kugira ngo Amerika ishyire mu bikorwa ibyo bintu ntabwo izaba iri yonyine. Mwumve, ibyo Roma yakoresheje mu bihugu yari yarigaruriye bizaba bitarashiraho burundu. Nanone ubuhanuzi buvuga ko Roma izongera kwigarurira ububasha bwayo, niko ubuhanuzi buvuga. Muri kino gihe irimo irabwigarurira, yego yego, kugeza ubwo umva uretse n'abayobozi mu by'idini n'abayobozi mu bya politike basigaye batinya umugabo witwa Papa Francis. Kugeza ubwo Korea igira ikibazo na Amerika ikavuga iti dukeneye ubutabazi bwande bwa Papa Francis, igomba kwigarurira igasubirana imbaraga yagenje gute yahoranye. Kugeza ubwo mu itoro ryacu basigaye babwira umubwiriza bati, cyangwa gatumira umupasiteri bati, uwo mubwiriza mubwira ceceke ye gukomeza kuvuga iki Roma. Message zirahari.
nuko mbona umwe muri ya mitwe mu mitwe usa n'ukomeretsa uruguma rwica ariko uruguma rwahishe ruza gukira. Murabizi cya 1920 abari mu isi bose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira. Gukomereka k'uruguma rwica bisobanura gutsindwa k'upapa mu cya 1908. Murabizi byabaye mu Faransa. Umuntu aravuga ati hanyuma y'ibyo ruguma rwica rwarakize maze abantu bo mu isi bose bakurikira iyo nyamaswa bagenza gute? Bayitangarira. Ari abayobozi mu bya politike, abayobozi mu by'idini, abacuruzi, abantu bose bakurikiye inyamaswa kandi bari kugenza gute? Bari kwitangarira tumba nta muntu ufite ubwenge buhanye n'ubw'inyamaswa. Paulo yerekana yeruye yuko umwana wo kurimbuka ubwa kabiri bw'Abatesalonike 2:3 azakomeza kubaho kugeza Yesu agenje gute? Agarutse. Hafi y'iherezo ry'ibihe azashyira ahagaragara imirimo ye y'ubushukanyi. Barimo arayishyira ahagaragara. None ikibazo turahumye cyangwa turi kuyibona? Inama zirategurwa zikajya hirya no hino ku isi tukamenya ikiziri inyuma cyangwa tukimenye. Kandi umuhishuzi yerekana upapa aravuga ati abari mu isi bose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Amagambo nashakaga ngaya ari mu isi ya kera. Isi ya kera ni iyi. Reka twumve. Ari mu isi ya kera no mu isi ya none upapa buzahabwa ikuzo binyuze mu kuruka ku cyumweru byerekana ko nta gushidikanya ubasha bw'itorero byerekana nta gushidikanya ubasha bw'itorero gatolika ry'Iroma. Ikizerekana ko itorero gatolika ry'Iroma bifite imbaraga nuko ari isi ya none ari n'isi ya kera byose bizaruhuka ku munsi wa ryari w'icyumweru. None isi ya kera ni iyihe? Isi ya none ni iyihe? Mu cyongereza baravuze ngo ni old world na new world. Iyo bavuga new world baba bashaka kuvuga iki? Amerika. Ubwo bavuga old world baba bashaka kuvuga iki? Uburayi. Urakoze cyane. Isi ya kera ni iyihe? Intambara ikomeye page 21. Ndasubirisha umwuka w'ubuhanuzi. Isi ya kera n'uburayi. Abajesuite cyaba Yesuite. Papa Francis ni umujesuite? Yego. Abajesuite bakora uko bashoboye bagacengera mu myanya y'ubutegetsi. Barimo? Yego. Ejo nzabereka no mu Rwanda Imana iduha uburyo. Nzabereka no mu Rwanda ukuntu ari bo barimo barashapinga system ya education. Tuzabisoma ku binyamakuru. Ati ni gute uburezi bwo mu Rwanda bwagira ireme? Abajesuite baje kubyigira ku Gisozi. Abajesuite bakora uko bashoboye bagacengera myanya y'ubutegetsi kugeza nubwo bazamutse bakaba bajyanama b'abami. Uyu munsi n'abajyanama ba president kandi bagatunganya imiyoborere y'ibihugu entre parenthèses shaping policy of nations. Bigiraga abagaragu kugira ngo babone uko baneka bashebuja. Bashinze amashuri y'abana b'ikomangoma n'abakomeye, amashuri y'abana ba rubanda rwa giseseka, maze bagatoza abana b'abaprotestant kubahiriza imigenzo y'upapa. Uyu munsi amashuri meza n'ayabandi. Iyo abana bacu batsinze tuba twifuza ko bajya kwiga hehe? Bakoreshaga uburyo bwose bwo gutera urujijo mu ntekerezo no gutwara intekerezo. Bityo umudendezo ababyeyi bari baraharaniye bakemera no kumenera amaraso ukabuhindutsa ubusa mu bana babo. Uyu munsi ababyeyi bari kurira ko abana badakunda ibyo gusenga. Babikundira he? Ko mwabohereje amashuri y'abagatulika n'ay'abadive ko yacengeyemo n'abagatulika ko ariyo mabi kurenza y'abagatulika. Ejo bundi nari cyamakuru cyanditse ko apasa aricyo kigo kibi kurenza ibindi muri cyambara nabi gifite n'itware mibi. Ikinyamakuru cyitwa inyarwanda.com cyaranditse ngo ikigo cya Pasi, ikigo cya Adventiste Umusokandwi ka Busunzu nicyo gifite uburere bubi, imyambarire mibi kurenza ibindi bigo byose byo mu Rwanda. Icyo kinyamakuru kirahari. Barinjiye kugira ngo basenye uprotestant. Nibarangiza abana babice amahama ababyeyi babo bavunikiye. Reba basogokuru bacu ibisozi nibibaye bamanutse, ariko twe tukaba dufite ubute bwo gusenga, ubute bwo gukora ivuga butumwa. No kubera iki? Nuko abajesuite badukururiye ibyabo. Twaratsinze twumva ko amashuri meza tugomba kujya kwigamo ari abande, ari abagatulika. Tugezeyo amahame twigishijwe tukiri bato arakigingira, bakuza gushidikanya ibyanditswe byera. Nabugingo no hasi abayesuite bakwirakwiye mu Burayi. Mwibuke neza batubwiye ngo ntabwo ibyo bizabera mu isi ya none gusa muri Amerika, ahubwo bizabera no mu isi ya ryari. Isi ya kera ariyo Burayi n'isi ya ryari n'isi ya none. Hano baratubwiye ngo abayesuite ntabwo bari muri Amerika gusa. Nancy Pelosi oya, abayesuite bakwirakuye no mu Burayi mu buryo bugeje gute bwihuse, banyuze muri ibyo biryo, muri ubwo buryo bwo gushinga amashuri, ibitaro n'ibindi. Kandi aho bajyaga hose ubupapa bwageze aho gute? Bwarabyuka. Intambara ikomeye page 121. Kansoreze hano nongeye gusoreza. Ejo bundi mbere y'uko nza hari igitabo cyasohotse nagiye n'abantu bamwe hano mu Rwanda cyitwa Shaping the Future of Work.
reka nsubire inyuma mu ntambara ikomeye, mwibuke amagambo twize agomba gutuma tugubwa neza. Mwizere n'abahanuzi b'Uwiteka mubone kugenza gute. Murabyibuka abahanuzi b'Uwiteka, dufite umuhanuzi Uwiteka yahaye itorero. Intambara ikomeye twabibonye, nituyiga izakura amaso ku igihugu ku maso. None batubwiye ngo abajesuite n'iki bakora, nubwo badashaka ko ngo tubavuga. Abajesuite n'iki bakora? Intambara ikomeye page 41. Abajesuite banjiraga mu butegetsi bwa leta ngibiri, bagashinga bagatunganya imiyoborere y'ibihugu, ari byo mu cyongereza bavuze ngo shaping policy of nations. None igitabo basohoye ejo bundi cyitwa ngo iki? Shaping the future of work. Nicyo gitabo cyasohotse ejo bundi muri Europe. Hari icyitwa komisi. Komisi ni komite ihuza abagatolika, uburyo abagatolika binjiye muri Union Européenne kugira ngo batume uburayi bwongera kugira imbaraga. Hari amagambo nagerageje gukurikiranya yavuzwe muri icyo gitabo. Naragisomye igitabo gito gifite page 40, namwe uribuze kugishaka ndakimo, yaba ari kuri flash cyangwa kuri WhatsApp. Muri icyo gitabo ijambo icyumweru ryavuzwemo inshuro 11. Mwumve, shaping the future of work. Batubwiye mu cyongereza ngo nibo bashapinga policy of nation, nibo bashyiraho imitegekere n'imiyoborere y'iki y'ibihugu muri Europe, mu bumwe bw'Iburayi. Kandi batubwiye ko ibyo ntabwo bizakorwa mu isi nshya gusa ivuga Amerika, ahubwo bizakorwa no mu isi ya ryari yace. Tukabonye ko abayezuiti bakwirakiye mu Burayi mu buryo bugeje gute bwihuse. Kinambere kumwe tubwiye icyumweru cyavuzwe inshuro 11 gusa. Unions cyangwa kwishyira hamwe byavuzwe inshuro 17. Common goods, ibyiza duhuriyeho, byavuzwe inshuro 9. Solidarity, gufashanya bworoherane, byavuzwe inshuro 9. Pope Francis muri icyo gitabo yavuzwe inshuro 10 na zingahe? 19. Ubugatolika bwavuzwe inshuro 9. Catholic social teachings cyangwa se inyigisho mbonera nyinshi rusange za Kiliziya Gatolika byavuzwe inshuro 3. Ubwo Gatolika nirimo ya shapinga uburyo Union Européenne igomba kugenza gute, igomba kuba imeze. Ngira website yabo yitwa Comis, ni igitabo basohoye kandi iriyo website muze kuyisoma, yitwa comis.eu. Y3 akadomo comis akadomo EU. Nimuza kuhasoma muraza kubona ibikorwa byose Kiliziya Gatolika ikora muri Union Européenne. Ni ihuriro ryabo rya Kiliziya Gatolika uburyo imira shaping ya Union Européenne. Ntabwo ndi busoma amagambo yose, ariko screen mushobora kuyibona. Baravuze ngo mu gihe turimo turakora izi mpinduka, we will deeply transform our society. Tuzagenza gute? Tuzahindura iki societe yacu, tuyihe undi murongo ngenderwaho. Umurongo ngenderwaho ni uwuhe? Aya magambo yose nanagize gutya kugira tuyasome, ariko labor union, ibigo ibimukora mu byo PSF, labor union, ibigo by'abikorera cyangwa se ingaga z'abikorera, tuzazinjiramo kugira ngo tuzihe umurongo ngenderwaho abantu bagomba kugenza gute gukoreramo. Labor unions zigomba guhabwa umurongo, byose kandi bigendewe iki? Bigendeye muraje murebe common rest period. Nabonye kugira ngo abantu bahabwe igihe gihagije kingana cyo kugenza gute, cyo kuruhuka. Kandi uwo munsi haundi ni cyumweru. Dore ngibi Sunday, ngibi muri icyo gitabo kuri page yacyo ya 16. Sunday which is recognized, nanabishyizeho ngo tubisome byose ariko ntabwo ndibisome byose. Sunday which is recognized by tradition. Mwabyumvise ko icyumweru gifatwa nk'umuco, ntabwo ari itegeko ry'Imana, nabo barabizi, ni tradition n'umugenzo. Or custom as a weekly day of rest in all the EU member states. Mwabibonye? Sino muri gukurikira aya magambo. Icyumweru ni umunsi muri Europe yose umaze gufatwa nk'umunsi wo kugenza gute, wo kuruhuka. Kandi muri leta zose zigize ibihugu by'ubumwe bw'iki bw'Uburayi. Papa Francis ari ku nzira azi icyo agendereye. None ikibazo, abarinzi bararyamye cyangwa barahunikiye? Muri Amerika ho bite? Mu isi ya none ho bite? Ariyo si yacu uyu munsi. Niba Nancy Pelosi umuntu wa gatatu ukomeye muri Amerika, twabonye neza niwe watumiye Papa Francis kugira ngo ajye kuvugira muri ya nama, kuvugira muri Congress, niwe mutumiye, niwe wakoze iyo campaign. None ejo bundi Trump abaye nk'uwanze gusinya agreement, Nancy Pelosi arongera asubijwe iki imbaraga kugira ngo nubundi ajye mu mwanya agomba kuvuga rikigenza gute rikijya. Ubwo yivugiye ko azapushinga kugira ngo amahame yose ashingiye muri climate change
ibijyanye n'ihindagurika ry'ikirere azagenze gute, azasohozwe. Intambara ikomeye yatubwiye ngo ibibazo byose by'ihindagurika ry'ikirere biri kuba bitagendeye abantu babiri, ahubwo bigendeye abantu bangahe? Umuntu umwe niwe bizashyirwa ku mutwe yuko ari uteje isi iki ikibazo. Igisubizo gishyirwe mu maboko y'icyuma, ibumba ryahindutse iki, ibyondo. Nshuti z'Imana, kadusoreze ku isomo ryiza cyane, isomo nkunda kandi nifuza ko ryaba iry'umuntu wese. Imana yahaye impano nziza iruta izindi twa gusoma, sibyo? Bwa twese Imana duha amahirwe angana. Nta muntu niba twese tuzi gusoma, twese Imana duha amahirwe angana. Ni iki Imana yifuza? Kansome wa Roma igice cya 13 iravuga ngo nuko mujye mugenza mutyo, dore ku 11, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye. Amen. Turi mu gihe cyo gukanguka.